ni bombe rutura ivugwa neza ko zandikiye abarwanyi umutwe M23 no kurekera kumva neza ko M23 ari abasirikare basanzwe abaturage b'Abanyekongo bari muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, bityo ngo ibitero bigomba gukaswa ndetse ngo n'ingabo za RDF ziri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo byanyabyo n'ahantu ngo wahera ubihakana mu buryo bukomeye. Namwe mu magambo akomeye avuzwe n'umwe mu bakomeye hano muri ubutaka bwa Kongo uri ku mirongo imbere ku rugamba turaza kwibandaho mu buryo bwimbitse, yewe agaragaje akantu ku kandi uko operasiyo zitandukanye zagiye zigenda, ndetse ngo n'abarwanyi bari expected b'igisirikare cya M23 bagiye bagwa ku mirongo imbere ku rugamba, ibikoresho bigezweho bya gisirikare byagiye byumvikana neza ko byafashwe abasirikare ba FARDC bivugwa neza ko ngo baguye ku mirongo imbere ku rugamba n'ibyiswe propaganda zitandukanye cyane M23 yabinyujijemo kugira ngo ikomeze ijijishe ihumo igitambaro mu maso abaturage b'Abanyekongo ngo batamenye ibirimo kugenda biba, kuko ngo ubwicanyi umunsi ku munsi ukomeje kugenda buhagaragara. Ni operasiyo zitandukanye zabaye muri teritwari ya Rucuro, Masisi, aho bita Bukombo muri Gurupoma, za Bwito kwa Ruko mu birindiro za Eneo zitandukanye za M23 bahiciwe urushyorongoshyongo bapfa nk'ibishwiriri mu buryo bukomeye. Ibyo byose ni inkuru zikomeye twafatirijeho neza ibyo gusa, ariko nanone ku rundi ruhande turi buze kugarukaho muri update zikomeye zitugezeho muri iki gitondo cyo kwa 21 kwezi kwa 9/2024. Kongeye kubifuriza ibihe byiza mu bice muherereyemo byose, mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu murongo mugore wa makuru agezweho. Mukandu like subscribe niba mutarayikora munsi gato iyi video, mukane no kunzugera tujye tubana mu nkuru zigezweho, makuru agezweho, umutekano, politiki na diplomasi, byose niho bikubiye. Ubu ni tujye tubana umunsi ku munsi tubaye ikaze. Muri operasiyo zitandukanye zatangiye kubera muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko zikibasira bikomeye cyane igisirikare cya M23 kiri kuri foro z'urugamba, yewe ngo byirwa neza ko zagiye ngo zitiza bimwe mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, zikaba zigaragara mu bikorwa bitandukanye birimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'icyiswe robbing no guhungabanya umutekano w'abaturage muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ikiyongeyeho ngo ubwicanyi budasanzwe uyu muri gukora, ariko nanone ubagahuma igitambaro mu maso bamwe mu baturage b'Abanyekongo, bituma batumva neza uburemere bw'iki gisirikare cya M23, yewe ngo bikarangira ku ruhande rumwe ngo bagishyigikiye batazi ibyari byo. Ibyo byose ngo ni ibintu ngo byafashaga igisirikare cya M23 ngo ariko bivumburiwe igisirikare cya FARDC ngo ubundi ngo bikaza gushyirwa mu mucyo, bakabandikira amabombe menshi, yewe ngo operasiyo zikaza seriye ngo ku bigendanye n'ibitero ngo bakongera bakiyumvisha neza ko igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo badakora ibishoboka byose bizarangira batakaje buno butaka. Mu cyiswe balkanization ngo yari target ya mbere y'igisirikare cya M23 ngo mukabona Kongo yose igabwemo ibice bibiri, yewe aha ngo naho hakaba Repubulika, yewe kuyoborwa n'igisirikare cya M23 ngo igashyiraho amategeko yayo, ubundi mukabona imisoro ngirazamuwe uburyo buturanguranye n'abaturage ngo bari muri ibyo bice bose ngo mugatangira mukabazwa akantu ku kandi, yewe ngo byari bizagorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ngo n'ibintu byongeye kwigwaho mu nama zitandukanye zabereye Kinshasa ngo biga akantu ku kandi, yewe ngo biba ngombwa ko bari buze kwitabaza n'ibihugu bikomeye birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, icyo yabafashije n'ibigendanye na command post z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo birimo gukora akazi gahambaye cyane kuri abarwanyi ba M23. Amakuru yose y'ingenzi aho abasirikare bari muri pozisiyo hose barimo kugenda bagenda kwataka neza babizi neza ko bariyo, yewe amashamba ya Kongo bivugwa neza ko ngo harimo ikintu cyiswe ikoranabuhanga riri seriye ndetse ngo birimo kugirwamo n'ibyogajuru bikomeye cyane birimo gukabuta akantu ku kandi. Hamwe mu makuru yashyizwe hanze n'uyu mukomanda w'igisirikare cya FARDC yatangaje neza ko ibi byose nyuma yo kubivumbura ko n'ubundi ingabo z'u Rwanda arizo ngo barimo kurwana umunsi ku munsi
ndetse ngo umunsi ku munsi bikagaragara neza ko ngo bazigerereye ngo bazikozamo akazi kadasanzwe mu buryo bukomeye. M23 bisigaye ku zina gusa ngo naho abasirikare babakozemo akazi muri iyi myaka enye yihiritse. Ibyo byose bigatuma neza neza iyindi confidence bayongera mu basirikare ba FARDC ubundi babaha ikintu kizwi ibikoresho. Ya ndege rutura mwumvishe yageze Goma, yewe vuga neza ko zari indege ebyiri zihetse ikintu kizwi amabombe. Amabombe ngo kandi ku rundi ruhande rumwe avuguruye ku buryo ngo arimo ubunyabutabire bugenda neza neza ugakura mu myobo abasirikare bo muri M23. Uretse n'ubukana bw'ayo mabombe ubwabyo byose byafashije igisirikare cya FARDC mu bindi bikorwa bikomeye cyane. Nkomeje kumva muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ahantu habaye agashya naho bita Bwito, aho muri teritwari ya Rucuro abasirikare ba M23 barabakubitiwe ubundi ngo rirataba bya nyabyo, itaka naryo ngo riraka. Aha naho hahindutse nabire mu bundi buryo kuko ngo ikintu cyiswe Long Artillery BM21 zivuguruye imbunda za D30 122 km izo zose zarahabarizwaga ku kibuga cy'imirwano. Ibyo byose byakubitaga ibisasu ngo bikanarimbura n'ibiti. Ibyo byose byakomeje kumvikana muri iki cyumweru nibura ngo ku tariki ya 11 n'urugamba rwakomeraga muri ibyo bice. Umunsi ku munsi atangazwa neza ko muri gurupu ya Bukombo ho kozwe ikintu cyiswe hano mu buryo bukomeye bw'abazarendo. Ibyo bakoreraga ba M23 ngo n'ibindi bindi n'imirambo y'aba M23 ngo irimo kunukira abaturage b'Abanyekongo bari muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'uko ngo bivumbuye ku ruhande rumwe ko ngo hari irimbi berekezwaga muri ubutaka bwa Kongo, ubu bikaba bitarimo koroha mu ruhande rumwe kuko ngo amabombe nayaba yaborohiye ngo bazikuremo mu bundi buryo ngo ibintu byongeye gukara. Aha igisirikare cya FARDC kirimo kugenda kigera ku nsinzi, ndetse ngo ikiyongeyeho ngo nuko intambara bateguye ndetse bateguje igisirikare cya M23 ngo nta nubwo iratangira ngo baraje bayibone intambara ya nyayo ya kasamurwe ngo ubundi abaturage b'Abanyekongo bongere basubire mu mahoro bakomeze bakore imirimo yabo bisanzuye. Bimwe mu bice FARDC yagiye yigarurira ndetse n'abafatanya byemezwa neza ko abaturage batangiye gusubira mu byabo ndetse bakomeje n'imirimo yabo, nyuma y'uko ngo bize noneho tekana 100% kuko bamwe yewe aho igisirikare cya M23 cyagendaga gifata ngo hari abagabo bahatirizwaga kwinjira mu gisirikare cya M23 ngo bakagenda babajyana ku mirongo y'imbere ku rugamba babahase. Ibyo byose ni ibintu birimo kumvikana nyuma y'aho hantu bafashe bamwe mu bagore, bari kuvuga neza ko abagabo babo bajyanwe n'igisirikare cya M23 kuri foro y'urugamba. Si ibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande biravugwa neza ko igisirikare cya FARDC umunsi ku munsi ari nako gikomeza kuba developed uburyo bumwe cyangwa ubundi, yewe ngo byumvikanye n'imyitozo karabutaka imaze iminsi ikorerwa muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yihariye, ndetse no kwinjiza abasirikare benshi b'igisirikare cya FARDC ku muri mirongo y'imbere ku rugamba mu gihe deployment yagiye zigaragara mu bice bitandukanye, ndetse ngo n'ubufasha budasanzwe bikomeje kugaragara ko bikomeje kugera muri ubutaka bwa Kongo byongeye kumvikanisha indi sensi mu banga rikomeye, yewe SANDF ngo abasirikare babakekeraga ku ruhande rumwe ngo bari kuri foro y'urugamba ngo baba bariyongeye mu banga rikomeye baba barakozerewe deployment mu gihe ngo batari batangiza ibikorwa biremereye cyane by'urugamba ku gisirikare cya M23. Amakuru y'ubutasi yakomeje kugenda batigisa bya nyabyo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande intumwa guturuka mu gihugu cya Angolo Toto Ruto yaje kwemeza neza ko bigendanye n'imyanzuro ifashwe i Rwanda yahuzaga igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo nakivuyemo rwose ngo ahubwo ibintu byongeye gukara kugera ku rwego rwa nyuma
Repubulika Demokarasi ya Kongo byegereje umutima unabyo kumvikana n'igisirikare cya M23 kiri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Gutyo rero ya gahunda y'intambara ngo ni ikomeje bya nyabyo nta kujenjeka ndetse nta no kujenjekera uyu murwe M23 ni ugukomeza babuhana kuri furo z'urugamba. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ni ijoro ry'amarira n'agahinda ku barwanyi b'umutwe M23 muri NWO zabo zitandukanye zagiye zatakwa mu buryo bukomeye ziza kumishwaho amabombe karabutaka. Turaza kwerekeza aho neza neza baciye agasuzuguro muri parike ya Virunga neza neza aho bita Karenga. Ibintu byongeye gukara kugeza ku rwego rwa nyuma. M23 yatangaje neza ko irimo gusukaho amabombe menshi ku bwinshi. Ibi bintu turaje tubigarukaho mu buryo bukomeye tubirambure gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande igisirikare cya FARDC cyatangaje neza cyarwitse defense za M23 zirimo Bweramana. Yewe aha hose bahamishije ikintu cyiswe amabombe karabutaka. Turaje tubigarukeho. Intumwa yaje kugaragara mu gihugu cy'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo igendaye amaraporo atandukanye y'imyanzuro ye i Rwanda gatashimishije habe na gato ubutegetsi bw'u Rwanda, kuko ubizi neza ko gukomeza ngo bakohereza y'abasirikare bagafatanya n'igisirikare cya M23 birimo kubashira mu gihombo gikomeye cyane mu buryo bukomeye. Mu gihe FARDC yo ikomeje kubikora neza ku mirongo imbere ku rugamba yisubiraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi bukumva intsinzi nk'uko abasesenguzi bakomeje kubigarukaho, natwe turaje tubigarukaho mu buryo bukomeye. Nta kintu turi buze kubahisha cyangwa ngo duce inyuma muri izi nkuru zose zikubi hamwe mu mutekano politiki na diplomasi. Twongeye kubatumira bakunzi bakadasohoka inshuti zacu mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu murongo mugari w'amakuru agezweho muri izi paje ziremereye. Turambura imwe ku yindi, mwibuka kudushyigikira munsi gato y'iyi video mukande like subscribe munsi gato y'iyi video, ubundi mukare no kunzugera comment nayo ni ingenzi. Tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi tudaca ku ruhande. Tuguhayika umwana murizi nabwo akurwaho umutozi nk'uko bakomeje kugenda bavuga muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ese nibura M23 kugaragaza weakness ku kibuga cy'umurwano igatangira igataka mu buryo bukobe, yabitangiye kumva neza ububare bare bw'igisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanya ku mirongo imbere ku rugamba bakomeje kubagezaho umunsi ku munsi muri iri joro ry'uburibwe ryo kuwa 20. Ibyabaye byo ngo birenze ubwenge bw'aba M23 ndetse n'ibyakozwe muri iyi minsi zitandukanye zihereje inyuma mu bitero karundura karabutaka mwakomeje kumva ku mirongo imbere ku rugamba. Nabyo ngo ni ibindi bikorwa byihariye ingabo za FARDC zapangiye igisirikare cya M23. Ariko nanone ni update yaje gutungurana mu buryo bukomeye. Aho ni mu birindiro bya Bweramana nawo hakomeje kumvikana igisa n'imirwano ikomeye, ariko kuri uyu munsi zikaba zari zisumbuyeho. Yewe ngo kwari uguca agasumburutso kaba M23 bya nyabyo. Hariho ikiswe defense karabutaka ndetse ngo yari ifitiye runini igisirikare cya M23 ibikoresho hafi ya byose by'ingenzi byari biherereye aha, ndetse ngo n'inama zitandukanye ngo zari zibera muri ibi bice birimo Bweramana arwitswe imbunda zirimo D31 irasa mu birometero nibura ngo mu 120. Ibyo byose byatunguranye cyane. Ni imbunda iri mu bwoko bwa BM21 byavugwaga neza ko ngo yatswe igisirikare cya FARDC. Bo ku ruhande rumwe ngo ni inyeshamba za M23 uzayigonde, abasesenguzi bakagaragaza neza ko igisirikare cya M23 kitigeze cyakwa n'imwe mu mbunda yo muri ubu bwoko bwa BM21. Ni imbunda ziremereye zifite ubushobozi buremereye bwa nyabwo, ndetse ngo iyi mbunda ni ibihugu gusa ngo bijyayigondera nk'umutwe w'inyeshyamba ngo nta kuntu byakumvikana. Birumvikana namwe mwabyumvishe neza aho yavuye. Si ibyo gusa ariko nanone byakwikiye bavugwa neza ko hasize ubuzima abasirikare barenga 30 ndetse ngo bashobora no kurenga n'inkomere ngo zari nyinshi ku bwinshi. Aho n'abasirikare ba FARDC ngo bafatanyije n'igisirikare cy'abacenshuro
arwanyi ba Hibu mu mubirwano yo kwihimura neza ku bikorwa bigendanye nibyo mwakomeje kumva mu babacencuro baba bari bagiye kubahorera mu buryo bukomeye ndetse no kubahohoza hano muri ibi bice baracyabajagaraza kuko ngo urugamba ruracyakomeje ndetse ngo ivumbi ririmo kwaka gaho neza neza ngo n'imirwano karundura nk'uko imboni zacu zibikusanyije muri bimenyetso bikomeye bakomeje kugenda batugeraho muri drone ziri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande M23 ni nako yakomezaga gusukwaho andi mabombe karabutaka mu bice bitandukanye aho neza neza twimukiye ni mu birindiro bya M23 nabyo byiriko ngo biherereye muri Sake ngariko neza neza bikaba byari byegeranye hafi ngo n'ibirindiro n'ubundi ngo by'abanzi babo ari bo igisirikare cya FDC Sadeke aho nabyo babimishije amabombe menshi cyane yewe yikozaga mu birere obonaga ikintu kiswe imiriro gusa ariko nanone bagakeka neza ko ayo mabombe yaba afite ibindi birometero bibuze kwerekezamo ariko ngo bitunguranye muhara yagiye yitura mu birindiro bya M23 biherereye Isake. Amakuru yizewe neza ntabwo aratangazwa kugeza na n'ubu ariko bikavugwa neza ko ari igisirikare cya M23 ngo kirya afite nabyo bikoresho ngo bikomeye byo kwatakisha Goma muri uyu muhanda ngo uva Sake ujya Goma nabyo ngo byari bizabafasha ngo kugenda bafungura neza neza ngo binjira mu mujyi mukuru wa Kivu ya Majyaruguru. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nako abazarendo bakomezaga guca agasuzuguro yewe mu bice bitandukanye twinjiye mu shamba rya Karenga aho ni muri parike ya Virunga hakomeje kumvikana nabwo imirwano ikomeye ariko idakaze cyane kuri itariki ya 20 ikaba yaruhijeho n'imirwano yahereye ku joro ryo kuwa 19 neza neza ku munsi w'ejo ngo ariko bikaba mu masaha y'urukerera ngo agahitanwa abasirikare bageze kuri 18 b'igisirikare cya M23 irongera iribura kuri uyu munsi hagana saa 7 ngaho abarwanyi ba M23 bari bafitweho amakuru y'ubutasi avuye muri command post ndetse ngo ibyo bahugiyemo byose ngo barimo kugenzurwa kantu ku kandi mu bikoresho bya tekinoloji bitarimo gusobanuka neza hano ku mirongo imbere ku rugamba bivugwa neza ko ngo birimo kugenda bigaragaza amakuru yose igisirikare cya M23 ndetse ngo biri mu bintu birimo gufasha cyane igisirikare kirwanira muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ku ruhande rwa FDC gukomeza gutsinda urugamba aho neza neza ngo niho bahise bajya muri position ngo hose hose barahagota ubundi bakoza mu ndege ibicu ayo yari mu bwoko bwa suko 25 ndetse ngo n'indege zo mu bwoko bwa drone ngo zikora surveillance ku coordinate zirafatwa bw'abazarendo barangije barasharinga aba M23 muri kwa guhubuka kwabo ngo babiyahura mu bibombe yewe barasana ivumbi ratumuka bara advancing basubira inyuma ngo ubundi indege ngo zirongera zikora akazi garemereye cyane z'uko 25 ndetse ngo n'imbunda ya BM yari iriho ngo ibikori iratangira irasa amasasu umufiririzo isasu kimwe cyapima gatoni aho kiguye hati gitaga bya nyabyo ibyo byose ni meruka ikomeye cyane ngo ikomeje kugera ku barwanyi ba M23 baherereye muri ubu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nuko ngo ibiganiro byabereye Rwanda igihugu cy'u Rwanda ngo kitabyakiriye neza ku ruhande rumwe nk'igihugu ngo cyaje nk'ari nk'umuhuza w'ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo n'umutwe M23 ibyo byose Felix Antoine Tshisekedi yarabyanze ndetse ngo intumwa ze zari aho muri Rwanda nazo ngo zari zahariyaga hari mu buryo bukomeye ndetse ngo zari zizi neza imyanzuro ko itabageza heza mu gihe bakemera M23 igaca muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ibice bibiri ibi byose barabyanga barabihakana ndetse ngo ahubwo intambara irushaho gukomera abantu batangira kwibaza byinshi ko ibiganiro ngo bikomeje kandi ngo hariho n'iby'agahenge ariko tukumva ngo
igisirikare cy'abazerene ngo gikomeje guhabya bikomeye no guhana ingabo za M23 ku mirongo imbere ku rugamba. Abenshi bakavuga neza ko ngo bishobora kuba bitabaye ndetse ngo bitagenze neza ku ruhande rumwe. Aha ngo na hari bitarumvikanweho, umwe mu ntumwa zituruka muri Angola zikaba zibasaranganya imyanzuro yavuye muri ibyo biganiro. Yewe ngo nayakiriwe neza n'igihugu cy'abaturanyi hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo aricyo igihugu cy'u Rwanda. Mu gihe muri ibikorwa byose ubutegetsi bwa Kinshasa bushinja igihugu cy'u Rwanda gufatanya n'igisirikare cya M23 nacyo kikabihakana mu buryo bukomeye, ndetse ngo ibizibiti birafirwe i Kinshasa ku ruhande rumwe bakabigaragaza, u Rwanda narwo rugakomeza rukabihakana mu buryo bukomeye. Ibyo byose amaherezo yabyo ngo ni ibihe? Ya ntambara rutura ngo yateguriye igihugu cy'u Rwanda byanyabyo, mu gihe ngo M23 yagerageza kongera gufata akandi gace ku Repubulika Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko, nanone ku rundi ruhande